ariko rose ukatarya ubukene ukabona ubuzima bwanze, Satani akakubwira temera ube indaya, dore ufite n'agasura keza ntago karangiye. Umudamu yaba atangiye kwikokinga ngo abe indaya, ijambo ry'Imana rikamubwira riti komeza urwane wicika intege. Ibintu byo gusonza Yesu yabiciyemo. Warangiza ukavuga uti ubwo yabiciyemo nanjye nzabicamo mfite iki? Mfite ishimwe. Buri umunsi Satani ari bukwice ubona ari wo munsi mwiza kuruta indi yose. Nyamara ku muntu w'Imana umunsi uhuriyemo na Yesu niwo munsi uruta iyindi yose. Yaba twari tuzi ubwenge, ibi bintu murimo kubona ubuzima bwiza, umuntu akizezwa kubona akazi gasaba yuko agambanira iby'agakiza, umuntu akagambanira ubunyangamugayo n'umuco, umuntu akiyambura ubunyangamugayo akiyambura ubukristo, ugasanga umugore barimo baramukuruza ifi. Ubu hari abagore bicaye ahangaha cyangwa barimo kunyumva bari mu ngo zabo barimo gukuruzwa amafi. Urya ifi mumwongerereho igitoki, bagikubita wegera imbere urajya mu mwobo. Hano hari abakobwa bahari, umuntu arimo arohereza mituyu, ubu ukurikiye akohereza telefone ifunitse, ubwa gatatu akohereza impeta, urimo uragenda urya gusa ntabwo uzahujya. Ariko iyo umuntu w'Imana amenya ubwenge, ibyo Satani yifashisha ngo amutabe ubyifashisha uva mu mwobo. Ndashaka kuvuga ngo iki? Iyi nzira ya Satani nta muntu uzasitara irimo, nta ugongana n'undi, muzanabirebe. Umuntu ushobora kumucaho musengana ukamubwira uti ngurira amata, akakubwira ati ntayo mfite, ariko umunywa tabi yarebye undi ahita amubwira atakira. Nigeze kubona umuntu ageze ku kabari abwira undi ngo sakwe sakwe, undi ahita amuhereza icupa ngo soma. Noneho rero niyo baganira usanga no kuvuga ati ngewe agera mu kabari mwese babahe, twe tugira urukundo ntitukabibisambo nk'abarokore. Wakwibaza mu nzira ngari bafite urukundo bakundana. Mu gihe cya Yesu buriya n'ubundi ni Kayini wari ufasha Abeli, agize gute? Amwica. Kandi vuba bidatinze akarengane k'abana b'Imana kazabaho. Kubera iki? Kayini amaze kurambirwa inama ahabwa na Abeli. Byanga byakunda rero Kayini agomba gutegura uburyo azikiza nde? Abeli. Niyo mpamvu twemeza ko imbere yacu hari akarengane. Ariko kubyarwa n'amazi n'umwuka, warangiza ukiparikira aho ntugire intambwe utera, ubu uzagwa aho ngaho. Hari Abisirayeli benshi bambutse inyanja itukura, barabyina bagira ngo bageze i Kanani, ariko bahabwa amakuru ko Kanani kiri hehe? Ikiri kure. Hari igihe umuntu abatizwa akagira ngo ageze ahantu Satani atajya arasa. Yo, ngiye muri korari shitani ntahaba. Kugeza ubwo uganira n'umuntu akakubwira ati nta shitani rwose, ariko mwagirana akabaza akakubwira ati itonde utambyukiriza nde? None nagira ngo mbabaze, shitani arahari ntahari? Hari abantu benshi bajya batangira urugendo ariko bakagira ngo gutangira urugendo ni igihamya cy'uko uzarusoza. Reka da, iyo utangiye urugendo ugomba gusaba Imana ikaguha imbaraga kugira ngo uzasoze urugendo. Niyo mpamvu Paulo yavuze ngo narwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizera, arangije avuga ngo kandi nasoje iki? Urugendo. Baganira ibyishimo n'umunezero bazagira ku iherezo ry'urugendo. Baricara bakaganira akavuga ati nubwo ibyo ubona bisa n'umwaku, tuzasarura iki? Tuzasarura ishimwe. Barahumurizanya. Nta bintu bafatiraho by'uyu munsi bibizeza ko isi izababera nziza, ahubwo bo amaso yabo areba hakurya ku munsi w'umusozo w'urugendo, bakavuga bati ibyiza biri hehe? Ariko nabo kwa Satani nabo babwira ko ibyiza biri hehe? Biri imbere, kuko uratora ururabyo wegera imbere, utora ururabyo wegera imbere. Ibyiza biri imbere kwa Satani ni ukugwa mu mwobo ukarimbuka. Ariko uyu munsi abakristo bacu muraganira, yaba yambaye ibintu by'ubusa ukamaze utize ko wambaye nabi, akakubwira ati ariko muso nawe usigaye uciriritse koko, ugeze kuri uru rwego. Umva reka mbwira, ubu warebye amajipo y'umugore wawe, musoni uzajya mu bintu by'amajipo uzabishobora? Rega Imana ireba ikirimo imbere, ntireba ikigize gute? Kirimo inyuma. Byo bintu ni by'abafarisayo byo kuvuga ngo abantu bambaye imyenda migufi ni iki bivemo.
icyo Yesu yakoze i Karuvali kirahagije. Ninde wababwiye ko ubuntu bwambara ubusa? Ni iki kintu cyakwinjije mu irembo ry'agakiza? Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Haleluya. Amen. Reka nongere mbifurize umugoroba mwiza, kubagize ibihe byiza, mufatanye natwe gushima Imana, kandi kubagize ibyago dukomeze twisunga Uwiteka. Imana rero ibaha umugisha, ndabashimira uburyo mwemeye kwitanga. By'umwihariko nshimire abantu turimo gukomeza kwigana muri uyu mugoroba. Duhaye ikaze abo turimo kwigana bari online, bari kuri YouTube channel. Imana ibaha umugisha namwe, kandi dushimire abashyitsi bacu badusuye bitewe n'ibibazo twagize. Gahunda yo kubaha impano zanyu z'ibitabo uyu munsi ntago yakunze, izakunda ejo rero ku muntu Imana izashoboza w'umushyitsi akagera hano saa 11 azahadusanga. Tuzaba twe turi hano mu rusengero, yego, kimwe nuko dushobora no kwishakira ahandi atari mu rusengero tukaba turi muri nonguni ya hano. Abazazinduka bazaza bahadusange, ndetse n'abantu bafite gahunda yo kubatizwa ejo dufite ishuri, kuko uyu munsi murabyumva ko ritakunze. Imana rero ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Mwanyemerera mukajejuru tugasenga. Witeka Mana nziza, izina rya rihabwa icyubahiro. Abana bawe uyu mugoroba bongeye kunezezwa no kuba mu nzu yawe, baje gushaka ubwiza bwawe, baje kugushakaho ubwenge, baje kugushakaho inama, baje kugushakaho umugisha, baje kugushimira ibyo wabakoreye, banakwereka ibibugarije bituma batagubwa neza. Kuko uri Imana itureberera kandi dukunda, utanezezwa n'imibereho mibi yacu, ahubwo wishimira ko twagubwa neza. Muri uyu mugoroba tuje ari we dushaka. Ijambo ryawe warishyizeho ngo riduhumurize, ritwambike imbaraga, kandi ritume tutizera ibintu byo mu kirere, ahubwo twiringire mu buryo bufite ishyikizo icyo amasezerano yawe atubwira. None rero umubyeyi urimo hano ukuze umuha imbaraga, abana bato barimo ubahe kuzakurira mu biganza byawe, kandi abantu bari hano bose ibimenyetso by'uko twabanye nawe ku musozi bikomeze bitugaragareho n'uyu mwanya tugiye kubumbura ijambo ryawe. Kandi ingo zizengurutse hano zirimo kudutega amatwi, Mwuka wawe wera nk'uko agiye kudukora ku matwi ngo twumve ibyo Umwuka abwira itorero, aba ari nako Mwuka wawe wera bakora ku matwi ngo uyu mugoroba utababera uw'igihombo. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Ikigisho dufite uyu mugoroba kiravuga ngo kwibeshya kuri mu nzira imwe nyamara uri mu yindi. Kwibeshya kuri mu nzira imwe nyamara uri hehe? Uri mu yindi. Bibiliya muri Matayo igice cya 7, abasomyi ba Bibiliya tujyane. Yesu imisengere, imibereho y'iby'umwuka, iyobokamana, Yesu yarigereranyije n'inzira. Kubera iki? Murabizi ko amadini yose agira inyito ivuga yuko ari bo nzira y'ukuri. Yesu rero arangije imisengere yayise inzira, arangije ariko agaragaza ko hariho inzira ebyiri. Kubera iki inzira ebyiri? Buriya igihe Kayini yicaga Abeli, hagati ya Kayini na Abeli ngo buri wese yari afite inzira ahagarariye. Kayini yari ahagarariye, nk'uko tuzabireba muri iki cyumweru, abantu bashaka gukizwa n'imirimo yabo, abantu badashaka kumvira iby'Imana yavuze byose, bashaka gucengezamo n'ibyabo bishakira, abantu bashaka gukurikira Imana ariko bakaba biteguye no guhangana n'umuntu babangamiye uwo ari we wese. Abo rero ni ba Kayini. Ibintu byo kumbwira ngo ijambo ry'Imana riravuga, nawe yongeramo ibye. Kayini kandi aratamba, ntabwo ashaka kubona agakiza biciye mu maraso y'i Karuvali, ahubwo ashobora kugira ibyo akora by'imbaraga ze, agakiza akagira gute? Akakabona. Ba Kayini rero n'imbere y'Imana batinyuka kuyibwira ibintu, kuko Imana yabwiye Kayini iramubwira ngo nukora ibyiza ntuzemerwa, ariko nudakora ibyiza ibyaha byituga tugira ku rugi rw'umutima wawe, niwe bishaka ariko ukwiriye kubitegeka. Igihe yari amaze kwica mugenzi we rero, Imana yaramubajije iti umuvandimwe wawe ari? Abaza Imana ngo nge ndi umurinzi we, aranshinzwe. Ba Kayini ibyabo ni ibyabo, ntawe yagira inama,
ntawe yabuza kugwa mu kibi, aramubwira ati kama mbaya kora ibyawe nanjye nkora ibyanjye, buri wese azisarurira. Mu gitabo nasomye cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, hano nahabonye ibitabo, nimbabwira igitabo mujye mugerageza mwegere ababishinzwe umubaze uti nakibona gute. Haranditse ngo imyumvire ya Kayini niyo amadini menshi y'uyu munsi wa none yubakiyeho fondasiyo yayo. Imyumvire yande ya Kayini. Ariko Abeli yari ahagarariye inzira y'ukuri y'Imana, gukurikiza icyo Imana yavuze, icyo Imana yagaragaje, kwemera icyo Imana yateganyije ko aricyo kizatanga igisubizo, ugaca bugufi kandi ugasengera umuntu ukanamwegera. Abeli yegereye Kayini aramubwira ati ariko mwene data, kurimo gutamba ibintu bidahwitse rwose, ibi bintu urimo bizakugeza kuki? Wakwemeye ugakurikiza iby'Imana yagennye? Kayini yamubwiye yuko gutamba kose ari ukugira gute? N'uyu munsi uzumva umuntu wese akubwira ngo gusenga kose ni ukugira gute? Ni ugusenga idini ryo waba urimo ryose, icy'ingenzi ni ukugira gute? Iyo ni imitekerereze yo kwa Kayini. Byarangiye Kayini afasha Abeli agira gute? Aramwica. Mu gihe cya Yesu buriya n'ubundi ni Kayini wari ufasha Abeli agize gute? Amwica. Kandi vuba bidatinze akarengane k'abana b'Imana kazabaho. Kubera iki? Kayini amaze kurambirwa inama ahabwa na Abeli. Byanga byakunda rero Kayini agomba gutegura uburyo azikiza nde? Abeli. Niyo mpamvu twemeza ko imbere yacu hari akarengane. Guhora ab'isi, abantu bitwa ngo barasenga, tubagira inama y'uko basenga nabi ariyo mpamvu badasubizwa, tubabwira ko ijambo ry'Imana barishyize ku ruhande, tubabwira ko amategeko y'Imana bayashyize ku ruhande, barabirambiwe. Nshuti zanjye, guturuka kuri Kayini na Abeli, iyo mirongo ngo izageza iteka ryose. Bibiliya igenda igaragaza ab'iburyo n'ab'ibumoso. Intama ni iki? Ni ihene. Inzira ifunguye n'inzira igize gute? Ifunganye. Bibiliya yagiye ivuga amatsinda abiri, kandi ayo matsinda azakomeza kugeza Yesu agize gute? Agarutse. Kimwe rero mu bintu bimbabaje muri uyu mugoroba nuko Satani yarabivanze ku buryo hari igihe uba uri mu nzira imwe ukibwira kuri hehe? Kuri mu yindi. Muri no minsi hari akantu basigaye bashushanya, ukabona nk'ipusi irimo irireba mu ndorerwamo, ariko yakwireba mu ndorerwamo ikabona yahindutse intare. Ni ukuvuga ngo iyo pusi baba berekana yuko iyo pusi yibwiye yuko yabaye intare, ariko iracyari iki? Rero Satani azadushuka twibwire yuko turi mu rugendo rujya mu ijuru, turi mu nzira ifunganye, nyamara mu by'ukuri tutanayirimo, tutarigeze tunayikandagiramo. Uyu mugoroba kuvuga yuko umutima w'umuntu ngo ari ryo dini, Bibiliya ikavuga ko umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana, ubwo idini yawe ntiyabigushuka niba idini yawe ari umutima. Matayo igice cya 7 umurongo wa 13, irembo rifunganye, munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kukurimbuka ari iki? Ari nini, kandi abayinyuramo ni bangahe? Ni benshi. Muri uyu mugoroba ndagira ngo wibaze, ni ukubera iki inzira ijya kurimbuka ari nini? Nyirayo yaragiye ayigira nini, aravuga ati ntihazagira abantu babyigana. Nyirayo yarayikoze ku buryo yavuze ati iyi nzira ijya kukurimbuka yanjye mucishemo imodoka, mupavome, mugire gute ku buryo umuntu ugikuzima atazasitara ngo apfe ataragira gute? Ataragerayo. Mukanya nari ndimo gusoma igitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero, ngo Satani ni umuhanga ku buryo atajya atakaza ibyiringiro byo gutakaza umunyabyaha we. Ngo kenshi na kenshi ngo iyi nzira imanuka igikuzimu, ngo Satani ajya yijugunyamo indabyo, ngo kugira ngo umuntu azarimbuke atazi ko agize gute? Arimbutse. Agenda ajugunya ururabyo urutoragura utera intambwe, ajugunya urundi urutoragura utera intambwe, uzisanga waguyemo.
nigeze kumva igitekerezo, ndetse n'igitekerezo kimwe cy'umuntu wari umugome. Umuturanyi we yari afite indogobe, ariko we ntayo yari afite. Iyo ndogobe ikazaza ikora akazi kose k'uwo muntu, undi ishyari riramwica. Aza kwicara aravuga ati rero kanaka ataragira indogobe twari inshuti, ahaguriye indogobe rero nsigaye mbona atandeba neza. Reka mbabwire, hari igihe umuntu akira wowe warangiza ukagira ngo niwe wahindutse mubi, nyamara niwe wahindutse mubi kuko ntukimubona nk'uko wagiraga gute wamubonaga. Aragenda ategura ibiryo ya ndogobe yakundaga, aragenda acukura umwobo muremure, agenda atega bya biryo mu nzira. Indogobe itera intambwe ikakarya, itera intambwe ikakarya. Urumva mu bitekerezo byaravugaga iti uyu munsi ni munsi mwiza rwose, buri uyu munsi Satani ari bukwice uba ubona ari wo munsi mwiza kuruta indi yose. Nyamara ku muntu w'Imana umunsi uhuriyemo na Yesu niwo munsi uruta iyindi yose. Indogobe yarakomeje iragenda irya utuntu bayikura kwa nyirayo, iragenda isanga wa mwobo, akanyuma yarakariye yibona iri mu mwobo. Umugabo araza n'igitiyo areba indogobe ngo arayibwira ngo wowe na shobuja munyirataho n'ibikabyo byanyu n'akavuyo kanyu ubu ndagushyinguye. Fata itaka atangira kuyirenzaho iri mu mwobo hasi. Indogobe birayiyobera. Buriya Imana ifite ukuntu buri nyamaswa yose yayihaye uburyo bwo kwitabara bw'ubwenge. Indogobe ibona amaguru batangiye kuyataba, kibaza uko biri bugende biranga. Mu gitekerezo indogobe itangira kwiga uburyo yazazikura amaguru hasi ngo batayataba. Bohereza itaka irikandagiraho. Ubwo byarangiye gute? Yaba twari tuzi ubwenge, ibi bintu murimo kubona ubuzima bwiza, umuntu akizezwa kubona akazi gasaba yuko agambanira iby'agakiza, umuntu akagambanira ubunyangamugayo n'umuco, umuntu akiyambura ubunyangamugayo akiyambura ubukristo. Ugasanga umugore barimo baramukuruza ifi. Ubu hari abagore bicaye ahangaha cyangwa barimo kunyumva bari mu ngo zabo, barimo gukuruzwa amafi. Urya ifi mumwongerereho igitoki, bagikubitaho wegera imbere urajya mu mwobo. Hano hari abakobwa bahari, umuntu arimo arohereza mituyu, ubu ukurikiye akohereza telefone ifunitse, ubwa gatatu akohereza impeta. Urimo uragenda urya gusa ntabwo uza aho ujya. Ariko iyo umuntu w'Imana amenya ubwenge, ibyo Satani yifashisha ngo amutabe ubyifashisha uva mu mwobo. Ndashaka kuvuga ngo iki? Iyi nzira ya Satani nta muntu uzasitara irimo, nta ugongana n'undi, muzanabirebe. Umuntu ushobora kumucaho musengana ukamubwira uti ngurira amata, akakubwira ati ntayo mfite, ariko umunywa tabi yarebye undi ahita amubwira atakira. Nigeze kubona umuntu ageze ku kabari abwira undi ngo sakwe, undi ahita amuhereza icupa ngo soma. Noneho rero niyo baganira usanga no kuvuga ati ngewe agera mu kabari mwese babahe, twe tugira urukundo ntitukabibisambo nk'abarokore. Wakwibaza mu nzira ngari bafite urukundo bakundana, mu nzira ngari bagomba kumanuka bumva ubuzima ari umunyenga berekeza ku kurimbuka. Nyirinzira yarayitunganyije ayishyiramo ibintu byose bigomba kurangaza abantu kugeza bisanze ikuzimu. Ariko nyirinzira ifunganye we ntago yigeze agenda ngo ayigire nini cyane. Nyiri iyo nzira ntiyigeze ayishyiramo utuntu two gushyiramo abantu imiyaga, ngo ahubwo yaravuze ngo iyi nzira ngiye gucamo abantu ngiye kubacishamo, reka mbanze nanjye nyicemo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ntawa na rimwe rizaguhanda ritagize gute. Kubw'ibyo rero we yaciyemo amenya aho ikorosi riri, ikorosi ryiza aho riri, ahari amahwa. Icyo akora ni kimwe, arakubwira ati tuza ni ngewe uzi urugendo, egurira ubuzima bwawe ubuzima bwanjye nkwereke uko ugenda. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo ikoreze Uwiteka iki?
hano rero nta muntu, ubu dufite ikibazo, umuntu arimo araza ati rero nje mu bintu by'uburokore, ariko rero pasiteri ni wowe nje nsanga, uzandagira ungeze mu ijuru, azakugezayo. Ushobora gusanga nawe yibereye mu nzira ngari, azakugezaho arimo kujya. N'abagore benshi bamaze kwishyira mu biganza by'ababwiriza, by'abapasitoro, by'ababishopu. Benshi batangiye kubyara, ubuzima bwabo buriho ikimwaro, kuko urugendo rwabo barwikoreje abantu badafite mu rugendo. Ikoreze Uwiteka urugendo rwawe. Ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije, kandi abayinyuramo ni bangahe? Ni bake. Kubera iki ari bake bajya mu ijuru? Nuko buri gihe irembo ry'ijuru rirakinguye. Imana irarikira abantu gutangira urugendo rw'agakiza. Urugendo rw'agakiza si ubutembere, ntabwo ari pikiniki, oya. Nuramuka uhagurutse ugiye mu gakiza, uzamenye ko imbunda zose z'imisada za Satani azazikwerekezaho, ariko Imana izakoresha imbaraga zo kwizera kugira ngo izimishe ibisasu bya Satani. Iyo ni intambara. Reka mbabwire, hari intambara Imana idutsindira tutazi, tutanabonye, hari n'izo tubona. Nk'ubu ngubu twese uko turi aha ngaha, umuntu aricara agahita avuga ati Imana inkuye mu mva, moto yari inyishe pe. Uba wahamutse utubwira umugore uti dusenge dusenge rwose, nari mpfuye neza neza. Ariko ntago muzi uburyo nijoro urushishi ruzamuka rukajya ku buriri, rukaza ku zuru cyangwa ku gutwi. Marayika w'Imana ntarwemerere kugira gute kwinjira, kuko rukomeje rukajya mu bwonko byahita bikurangirana. Wababwira imbaraga z'Imana ziyobya agaceri kamwe umize ngo katajya ahantu hatariho. Nigeze kwicara ndi mu rugo, sinzi ukuntu ari ndimo kurya, ariko nanarangaye, ngiye kumva numva akantu karayobye. Ye baba we, mbere umwuka ndawukurura heba, nshaka guhamagara abatwari kumwe, mbona ntibarimo kundeba, numva ndimo ndagenda mpfa neza. Ndavuga ni niba ari umuntu apfa babaye pe. Uwagombaga kunzanira amazi yagombaga gusanga narangiye. Rero icyo nagiye mbabwire, turabakandida b'urupfu kuri buri segonda, ariko Imana ifite ibyo iturinda Satani yateguye. Hari ibyo twe tubonesha amaso, hari n'ibyo tutagira gute, tutabona. Mu nzira ngari, ntabwo ari ubutembere. Yesu yarebye abantu baje inyuma ye bazanywe n'ibitekerezo bya politiki. Guturuka mu gihe cya Yesu, hari abantu bajya babona ivugabutumwa rihari bakariza inyuma bagira ngo ni systeme nshyashije guhirika ibyananiranye muri politiki. Ni imyumvire ipfuye. Abo bantu Yesu yarabiyamye. Hari abantu benshi bari bafite iyo mitekerereze. Yesu arangije arabareba arabwira ati ariko mwajyanywe n'iki mu butayu? Ni ukureba bambaye imyambaro y'imihemba. Erega bambaye imyambaro y'imihemba baba mu ngo z'iki? Niba mwarazanywe no kureba abantu bambaye neza, mujye mu ngo z'ababosi mwinyiruka inyuma, nge nazanywe no kuroba. Hari abantu bari mu gakiza barazanywe n'ibindi bintu binyuranye n'ibyatumye Imana itangiza iyi nzira. Umuntu akaza ku rusengero, umuntu umwe yigeze kujya ahantu yitegereza abantu, arangije avuga ati dini nirisha. Aba bantu rwose turabona yari umuntu ukuze, wari warishwe n'amayoga n'ibiki byose n'itabi. Urumva ubona ko nawe icyo asigaje ari ugupfa. Arangije aravuga ati ninjya gupfa nzaza muri aba. Kubera ko ngo yabonye bashyingura neza. Ariko ubu dufite abantu batubona bakabona twashyingira neza, bakazagaruka baje gushaka gushyingurwa neza. Mwajyanywe n'iki mu butayu? Ni ukureba urubingo ruhungabana. Ni iki kintu cyakwinjije mu irembo ry'agakiza? Inzira ifunganye. Nahoze ndimo gusoma amagambo yantangaje cyane. None niba inzira ifunganye ari ibyo Bibiliya yivugaho, hari amagambo nari ndimo gusoma, ni amagambo nasomye mu gitabo Ubutumwa Bwatoranijwe volume ya 2, avuga ngo mbese inzira ijya mu ijuru ni iyihe?
mbese ni umuhanda urimo ibitworoheye byose? Oya, ahubwo ni inzira ifunganye kandi igaragara ko iruhije. Ni inzira irimo intambara, ni inzira irimo ibigeragezo, ni inzira irimo kurenganywa, ni inzira irimo umubabaro. Nta kintu umuyobozi wacu Yesu Kristo yaduhishe cyerekeranye n'urugamba tugomba kurwana. Kristo Yesu arambura ikarita imbere yacu kandi akatwereka inzira. Amen. Iyo umaze kwiyegurira Imana, Yesu araza akarambura ipica y'urugendo. Reka njye ikintu mbabwira, ubundi kirazira no guhaguruka kugenda nta karita y'urugendo ugize gute? Ufite. Yesu arambura ikarita imbere y'umuntu akamubwira ati nuramuka ugeze aha n'aha uzahura n'ikibazo iki n'iki, ariko ntuzagire ikibazo, nateganyije umusada aha hantu. Yesu akakwereka ku ikarita, akakwereka ahantu hari amazi, akakwereka ahantu hakunze kuba umuriro, yarangiza akakubwira ati rero aha nuhagera ntuzagire ikibazo, nunyura mu mazi ntazagira gute, nuca mu muriro ntuzagira gute, kuko nzaba ndi kumwe. Iyo Yesu arambuye ikarita utangira urugendo ufite icyizere ko muri kumwe. Muri iki gitabo baranditse ngo kandi akatwereka inzira. Aravuga ati mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye, ndababwira ukuri ko benshi bazashaka kurinyuramo ntibagire gute, ntibabibashe. Aya magambo ari muri Luka 13:24. Kunyura mu irembo rifunganye bisaba umwete. Mu magambo make, kuba umukirisitu bisaba umwete, kuba umurokore bisaba umwete. Ntabwo ari ibintu byo kujyaho ku cyumweru no ku isabato gusa. Akabantu barimo baraza, umuntu akaza mu bintu by'agakiza ameze nk'uwikinira. Reka ngire ikintu babwira, umwana uramutse umubyaye akakubeshya ko avutse, nawe uba uzakomeza kumubeshya kumwonsa. Ntimukajye mubeshya Imana yuko muvutse ubwa kabiri kandi mutavutse. Ni ikosa rikomeye. Inzira ifunganye irakomeye. Abantu benshi baca mu nzira ifunganye. Niyo mpamvu uramutse ushinze idini ukaryandika ku cyapa ngo iri dini ryitwa inzira ifunganye, abayoboke baza. Kuba inzira ifunganye bivuze yuko yafunze amaherena umuntu yakundaga. Iyo nzira yafunze inzoga umuntu yajyaga anywa. Iyo nzira yafunze kwambara ubusa. Iyo nzira yafunze kugendana n'abantu bajagaraye. Iyo nzira yafunze ubuzima bwo kuyoborwa n'umubiri kuko ugiye kuyoborwa n'umwuka. Kubw'ibyo rero irimo iragenda ifunga ibintu wakundaga. Reka mbabwire, ntabwo kujya mu ijuru ari inzira ifunganye ku buryo Imana yagabanyije ngo abantu bayigeraho babe bake. Ahubwo iby'Imana isaba nibyo byiswe inzira igize gute, ifunganye, kuko bifunga kamere. Umuntu arimo arishakira idini yajyamo, akaba indaya, akaba igisambo, kandi yaza no mu rusengero bakamushyira imbere. Ntigeze kumva umuntu umwe wo mu idini navuze harimo kuvuga ngo bamwimye agatuti. Banyimye agatuti kandi ntago bandusha amavuta, ntago bandusha amafaranga, ntibandusha no gukundwa. Ndaje mbereke. Barangije nabo baravuga bati rero aho ugira ngo ajyane abayoboke be mujye muhamushyira hicare. Uko abona umuntu yicaye imbere, ariko ukibaza yicaye imbere ya Yesu. Ubu bagushingiye intebe ku ruhimbi uba wicaye imbere ya Yesu. Reka mbabwire, iyi nzira irafunganye. Nubona umuntu arimo kukubeshya ukabona uko yagendaga, ibyo yari yikoreye n'ibyo yari ahetse byose aracyabifite, ariko akakubeshya ngo ari mu nzira igize gute, azaba ari umutubuzi. Wasambanyaga abakobwa b'abandi, uri umuntu w'umupyesi w'umutubuzi, uri umuntu ugira inzangano z'amoko, uri wa muntu unena abantu, uri umwiyemezi, uragiye ugiye no mu idini urabikomeje, urabeshye ngo wahinduye inzira. Reka da. Hano hari ikintu gikomeye nagira ngo mbabwire. Muri Matayo igice cya 4:19, Yesu yarebye abigishwa be arangije arababwira tumva rero nimunkurikire nzabagira abarobyi b'iki b'abantu. Yari abasanze baroba amafi,
ariko nimureba muri Yohana 21:3 Yesu amaze gupfa, Petero yabwiye abigishwa ati ngewe nisubiriye kugira gute? Baramukurikiye ntibamukurikiye? Reka mbabwire, ubu abantu benshi bibera mu cyuzi cya Satani. Niyo mpamvu ubutumwa bwiza iyo bubwirijwe nk'uko Satani ababara, buri jambo ry'Imana, buri ndirimbo, buri sengesho, buri buhamya iba ari indobani ijugunywe kugira ngo hagire ifi igira gute? Izamuka. Bantu b'Imana, muri uyu mugoroba nahoze ndimo kureba mu gitabo cyitwa Ibihamya by'itorero volume ya mbere, igihamya cya kabiri, page 99. Ni igitabo cyiza, muze kureba uburyo mwegereye umugabo ababwira uko mwakibona. Kuri iyo page bashyizeho itandukaniro ry'abantu bari mu nzira ebyiri, inzira ifunganye n'inzira igize gute? N'inzira ngari. Abagendaga mu nzira ifunganye ni iki cyabarangaga? Murabyumva byo, batangiye urugendo, baziranye na shebuja, kandi gutangira urugendo twabonye ko ari ukubyarwa ubwa kabiri. Kubyarwa n'amazi ni iki? N'umwuka. Ariko kubyarwa n'amazi n'umwuka warangiza ukiparikira aho ntugire intambwe utera, uba uzagwa aho ngaho. Hari Abisirayeli benshi bambutse inyanja itukura, barabyina bagira ngo bageze i Kanani, ariko bahabwa amakuru ko Kanani ikiri hehe? Ikiri kure. Hari igihe umuntu abatizwa akagira ngo ageze ahantu Satani atajya arasa. Yo, ngiye muri korari shitani ntahaba, kugeza ubwo uganira n'umuntu akakubwira ati nta shitani rwose, ariko mwagirana akabaza akakubwira ati itonde utambyukiriza nde? None nagira ngo mbabaze, shitani arahari ntahari? Hari abantu benshi bajya batangira urugendo, ariko bakagira ngo gutangira urugendo ni igihamya cy'uko uzarusoza. Reka da, iyo utangiye urugendo ugomba gusaba Imana ikaguha imbaraga kugira ngo uzasoze urugendo. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo narwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizera, arangije avuga ngo kandi nasoje iki? Urugendo. Hahirwa umuntu uzasoza uru rugendo twatangiye. Ariko Bibiliya igaragaza, Yesu yaravuze ngo ahirwe ibyanjye bitazagira gute? Hari abantu biteguye kugwa mu bintu by'Imana, hari abantu bagiye kuburira ubugingo aho butangirwa. Muri iki gitabo nababwiye cy'ibihamya by'itorero baranditse ngo abantu bari mu nzira ifunganye n'iki kibaranga? Icya mbere, baganira ibyishimo n'umunezero bazagira ku iherezo ry'urugendo. Baricara bakaganira akavuga ati nubwo ibyo ubona bisa n'umwaku, tuzasarura iki? Tuzasarura ishimwe. Barahumurizanya, nta bintu bafatiraho by'uyu munsi bibizeza ko isi izababera nziza, ahubwo bo amaso yabo areba hakurya ku munsi w'umusozo w'urugendo, bakavuga bati ibyiza biri hehe? Ariko nabo kwa Satani nabo babwira ko ibyiza biri hehe? Biri imbere, kuko uratora ururabyo wegera imbere, utora ururabyo wegera imbere. Ibyiza biri imbere kwa Satani ni ukugwa mu mwobo ukarimbuka. Icyo cyari icya mbere. Icya kabiri, inshuro nyinshi mu maso habo habaga hababaye, ariko hakamurika ibyishimo. Mu magambo make, nabo bagoswe n'ibibazo nk'ibi bitugose, ariko muri uwo mubabaro wabo Kristo agaragara ko ari kumwe nabo akabengerana. Igihe Yesu yari ari ku musaraba, akijima kari kawugose, abantu bari bamukubise bagira gute, ariko igisambo ku musaraba cyamurebye mu maso kibona harabengerana. Reka ngire ikintu mbabwira, dufite indirimbo ivuga ngo harutaka ikamba hehe? Mu mahwa. Hari igihe ubwiza bw'Imana bwinjira mu muntu bukamukomeza mu mibabaro ye. Icyo gihe rero iyo uri kure uramureba ukabona ibibazo byamurenze, ariko wamwegera, uko umwegera ukarushaho kubona bengerana, kuko Imana ibiri muri we. Ariko ubu dufite ikibazo, umushiha nirirwanye niwo ndarana nkanagira gute? Nkawubyukana. Kubera iki? nta Mana iri hafi yanjye. Nshuti zanjye, icya gatatu cyarangaga abantu bari mu nzira ifunganye, ntibambara nk'abo mu nzira ngari, ntibavuga nk'abo mu nzira ngari, kandi ntibakora nk'abo mu nzira ngari. Ariko uyu munsi
abakristo bacu muraganira, yaba yambaye ibintu by'ubusa ukamaze utize ko wambaye nabi, akakubwira ati ariko muso nawe usigaye uciriritse koko, ugeze kuri uru rwego. Umva reka mbwira, ubu warebye amajipo y'umugore wawe, musoni uzajya mu bintu by'amajipo uzabishobora? Rega Imana ireba ikirimo imbere, ntireba ikigize gute, kirimo inyuma. Ibyo bintu ni by'abafarisayo byo kuvuga ngo abantu bambaye imyenda migufi ni ikibivemo. Icyo Yesu yakoze i Karuvali kirahagije. Ninde wababwiye ko ubuntu bwambara ubusa? Nta buntu bwambara ubusa. Wigeze ubona umuntu ujya gucuruza zahabu yarangiza akayikavaringa muri kado akakoresha ibirere bishaje? Wari wabona, reka nkubaze, uretse ko wenda bisigaye bigiye kuzanabaho, wari wabona umuntu ucuruza amata meza y'inka akayazana yambaye ikabutura ya deshire? Hari wari wabona? Ubuntu iyo bwinjiyemo imbere mu muntu bumuhindura ku by'inyuma. Abantu bo mu nzira ngari bambara uko bashaka, ku buryo abayobozi b'amadini bagomba kubemerera kwambara uko bashaka, kuko Adamu amaze gutakaza ubwiza bw'Imana yiremeye ubuceocero. Uko abantu bazarushaho kubura ikanzu yera yo gukiranuka, bazarushaho kubigaragarisha kwambara ubusa bw'inyuma. Abayobozi b'injiji bazakomeza kuvuga bati mwateye imbere. Umuntu asigaye ajyana nko ku rusengero akabona abantu barimo bararirimba, imisatsi, iminwa basize ibiki, agahita atangira ati abantu hano barasobanutse. Muragenda mumenya umujyi we. Mushobora kuzamenya umujyi mukabura mu bazaba mu mujyi wo mu ijuru wa Yerusalemu. Mu nzira ngari barambara imyenda niyo ibazana ku rusengero. Uzi ko hari ukuntu abantu baba barimo mu materaniro ukabwiriza, cyangwa uri umuririmbyi w'umudamu ukaririmba, umuntu indirimbo waririmbye ntayitahane, agahita azakubwira ati mutu nimero tw'umudozi. None turamamaza. Mu nzira ngari barambara bakavuga ibyo bashatse byose, kuko ntibazi yuko umunsi w'urubanza uhari. Bakora ibyo bashatse kama mbaya. Ariko mu nzira ifunganye, kubera ko bambaye umwami Yesu, imyambaro kuri bo si urugamba, si intambara. Icya kabiri, ntago bapfa kurya ibonetse byose, ko bazi yuko ibyo barya bifitanye isano n'amahitamo. Aricyo cyatumye Daniyeli na bagenzi b'i Babuloni batemera kurya ku meza ya Nebukadinezari. Kandi ikindi kintu, ntago bakora ibintu bibonetse byose. Kubera iki? Bazi yuko umuntu azacirwa urubanza rw'ibyo yagize gute, yakoze. Kubw'ibyo rero mu nzira ngari buri kantu kose bakitaho. Ndagira ngo ubaze, uri mu nzira ngari? Nsubiriza uwo muntu mwicaranye, ngewe sindimo kubareba neza. Suza uwo mwicara mubaze uti mu yihe nzira? Aho tugejeje ubu ngubu dufungiye aha, uri mu yihe nzira? Mu nzira ngari iyo Yesu abamurikiye babona aho bashinga ibirenge, kandi aho yashinze ibirenge nabo niho bashinga ibyabo. Amen. Mu nzira ngari, kubera ko nababwiye ko harimo amahwa, harimo ibintu byinshi cyane. Kubw'ibyo rero ibanga ryo gushobora inzira ifunganye nuko aho Yesu yagiye aca ibirenge byarishushanyije. Wowe ufata icyawe ukagishyira mu cyande, mu cya Yesu, urugendo rukagenda rwicuma imbere. Iyo ugeze ahantu mu ikorosi rigoye, haba hari ibimenyetso Yesu yahasize byerekana ko nawe yagize gute. Hari ikorosi ukata ry'ubukene, ukabona ubuzima bwanze, Satani akakubwira temera ubindaya, dore ufite n'agasura keza ntago karangiye. Umudamu yaba atangiye kwikokinga ngo abindaya, ijambo ry'Imana rikamubwira riti komeza urwane wicika intege. Ibintu byo gusonza Yesu yabiciyemo. Warangiza ukavuga uti ubwo yabiciyemo nanjye nzabicamo mfite iki? Mfite ishimwe. Uri muri akatiriye korosi? Nta korosi uzakata. Bibiliya iravuga ngo Yesu yageragejwe nkatwe, uretse ko atigeze akora iki? Icyaha. Nta kintu na kimwe uzabona urimo gucamo Yesu ataciyemo. Ibanga ni rimwe rero. Ubusore bwanzengereje muri no Kigali, kubana n'umuntu utabanje ngo musambane ntago bigikunda. Ubuse tuzabigenza gute ko nuwo ku rusengera kwa kavanse?
ubusore urimo gucamo Yesu yagize gute? Yabuciyemo. Inshuti zanjye, reka twerekere ku bari mu nzira ngari. Niki kibaranga? Abari mu nzira ngari, ababona abanyabibazo cyane. Icyambere, bahugiye ku kwiyitaho. Cyo cyambere kibaranga. Iyo barebye ubona badahari, buri kintu cyose baba birwanaho, bameze nk'abana batagira se kandi batagira umuntu bitaho. Ariko Yesu yaravuze ngo ibyo mushaka byose mujye mubisaba mu izina ryanjye, kuko so arabakunda nk'uko ankunda. Amen. Inshuti zanjye, bihugiyeho. Satani azakomeza kubatera kwihugiraho mpaka binjiye mu isanduku. Hari abantu bapfa, umuntu akavuga ngo baruhutse, koko umuntu agahita avuga ati mva naruhuke. N'ubundi yararaga mu bagore b'abandi, umva ntiyabonaga umwanya wo kurya. Ubwo abanyamara aravuga ngo yaruhutse. Hanze atumva araruhutse pe, isanduku irabikemuye. Ubu ushaka kuzaruhuka uruhuke mu isanduku. Yesu ati abarushye n'abaremere muze musange ndagira gute? Kandi Imana twaraye tubonye ko yaduhaye umunsi mwiza w'isabato ngo tubere ikiruhuko. Niba rero Kristo atakubereye uburuhukiro, isabato ntikubere ikiruhuko, ubu Kristo ntibukubere ibihe byiza byo kuruhuka, uzaruhutswa n'isanduku. Inshuti zanjye, abari mu nzira ngari bitaye ku myambaro n'ibinezeza nta rutangira. Ikintu cyitwa feri cyaracitse. Icyo bagiyemo cyose bafatiraho. Niba ari umugome arafatiraho, kuba indaya arafatiraho, kuba igisamba arafatiraho. Kandi abantu bari mu nzira ngari, Satani ababeshya ko bazajya hehe? Mu ijuru. Natangajwe nuko buri dini ryose rigira amagambo avuga ngo komeza inzira yawe. Komeza inzira yawe, fatiraho. Icya gatatu, ntibajya batekereza ku iherezo ry'urugendo rwabo. Ubu dufite abantu tubwiriza, wajya kubwiriza ibintu bizaba mu karengane, iby'ijwi rirenga, ukavuga iby'irangira ry'imbabazi, warangiza ukavuga iby'abirarangiye, umuntu akakubwira ati ibyo bintu rero ni ibintu by'iterabwoba. Usiko mubivuga ukabona abantu bakonje mu rusengero, mwabwirije umwami Yesu. Kubera iki? Abantu bari mu nzira ngari batinya gutekereza ku iherezo ry'urugendo rwabo, kuko baba babizi yuko batatangiye iki? Urugendo. None watangiye urugendo. Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'iki? Niba waramwakiriye waratangiye. Kandi Pawulo ati ndabizi neza ko yatangiye umurimo muri njye bizagira gute? Imana ntabwo igicagasa umurimo yatangiye. Buriya twebwe iyo twubaka, kubera ko twubaka tunakennye, urubaka amafaranga yagushirana ukaba uparikiye aho ngaho, ugahita ubwira umuntu uti umucanga ufata urunde kuri ririya nguni. Umucanga ukazameramo ibishyimbo. Warangiza wa mufundi ukazamuhamagara. Kandi abafundi batwubakira nabo ni abahanga. Iyo amenye ko ukennye, niyo urimo kukubakira amenya niba ari kredi cyangwa ari ayawe. Mujya kuganira akakubwira ati ndakoherereza undi, kuko abizi ko watse kredi y'imyaka 10, kredi yarangiye ikizu kigikanuye nta n'amadirishya. Aravuga ati uyu yacitse, uyu byanze rwose. Arakubwira ati ndakoherereza undi. Satani agushuka ko muzakomezanya, akagusiga ibyo yakwemeje bitarangiye. Ariko Imana ikitangiye ibigomba kuzagira gute? Uzagisoza. Nshuti zanjye, muri uyu mugoroba ikintu cya kane nagira ngo mbabwire, aba bantu ntibajya batekereza ku kurimbuka kwabo kuzabaho, kandi buri munsi uje baba begera kurimbuka kwabo. Abantu bari mu nzira ngari, abantu bitaye ku isi, iby'Imana babiburiye umwanya, kwihana ntako, gushakisha Imana ntako. Ngo buri munsi baba barimo gukora, barimo guferesta umunsi mwiza, umuntu akaba yujuje imyaka 50, abantu bati rwose bakamumena wifu. Ariko reka mbabaza, umuntu w'imyaka 50 ni uwo kumenwa wifu? Cyakora ukabona umuntu, ubwo umudamu wawe nawe ngo yamenye ubwenge, kabazanye ibizi bikonje arabikududiriye, n'ubundi biviriye ku kazi ubukene bwagukonjesheje.
ko nukwereka umugabo ko umukunda, wamuhaye icyayi cyangwa igikoma. Murasiga abana amarangi mu maso y'ibintu by'amahembe, umuntu w'umukirisitu urambika umwana amahembe, warangiza ngo umwana ngo wamutembereje. Urimo uraterekera umwana, urimo uramuhereza imyuka mibi mu buryo utazi. Wabuze icyo wakorera umwana. Wamujyanye ku Kivu, urangije umushyira mu bwato, umwana aratembera, uramwicara uramuganiriza, baramutekera ararya, umugurira igare cyangwa akandi kantu ubona atishimye ku buryo umwambika amahembe. Kimwe mu bintu biranga umuntu w'injiji ni uko ibintu byose bije ntabwo ajya abasha kubanza kubigenzura. Kandi ku isabato no ku cyumweru ubasiga iwawe bareba ibifilime by'ibitente ngo uje gusenga. Ariko expo ntishobora kurangira utamujyanyeyo. Uba wagiye ku expose ibiki? Reka mbabwire, mu nzira ngari buri munsi wose uberekeza ku gushyingurwa kwabo, kandi uko umunsi wose uberekeza ku gushyingurwa ni kuberekeza no kukurimbuka. Nta muntu ubitekerezaho. Mu nzira ngari bamwe muri bo bafite amagambo biyanditseho ngo napfuye ku by'isi, iherezo rya byose riri bugufi, namwe nimwitegure. Umuntu ari mu nzira ngari ariko yanditsweho amagambo agize gute? Meza. Nimwitegure, isi irarangiye. Napfuye ku by'isi, iherezo rya byose riri bugufi. Muri iki gitabo nasomyemo amagambo ngo hari abapagani baba bicaye bakavuga ngo wewe widukanga nawe umeze nkatwe. Ubu abapagani, aba bantu batajya bagira idini bajyamo, hari ibintu ukora yarangiza akagutunga urutoki ati shati ntukajye kujijisha nawe uri nkanjye. Hari ahantu ujya umuntu yarangiza ati uriya bari udusengera, wowe uceceka wari umwesikora umutubuzi nkanjya. Mu nzira ngari bibwira ko bari mu nzira ifunganye bamwe, kandi ku musozo w'ubuzima buri muntu wese azamenya igihombo yagize. Zaburi 57, twihutira ku musozo. Zaburi 57, twerekeje muri Zaburi. Nifuza ko muzagera ku rwego mukunda amagambo yanditse muri Zaburi. Zaburi 57 umurongo wa 7. Bibiliya iravuga ngo iki? Bateze ibirenge byanjye ikigoyi. Ikigoyi ni umutego. Bateze ibirenge byanjye ikigoyi, umutima wanjye wiyunamiriye. Bacukuye ubushya imbere yanjye, ariko babugwamo ubwabo. Ubushya ni iki? Ni nk'uko umuntu yacukura umwobo, yarangiza akahashyira itapi nziza, yarangiza akakubwira ati uri inshuti yanjye magara, nta wundi muntu njya nemerera kuba twagendana kuri iyi tapi. Jya imbere, ni wowe nayiteguriye. Wowe ukabona ni itapi ariko munsi bashyizemo iki? Umwobo. Dawidi yavuze ko hari abantu bagiye bamutega imitego bikarangira bo bayiguyemo kubera ko Imana yamwigishije ubwenge. Muri uru rugendo rwa gikristo dukeneye ubwenge, dukeneye guca bugufi, dukeneye gusenga, dukeneye kwiyemeza no kwiyegurira Imana. Zaburi 116, 116, ndasoma umurongo wa 8. Haranditswe ngo kuko wakijije ubugingo bwanjye urupfu, amaso yanjye ukayakiza amarira, n'ibirenge byanjye ukabikiza kugwa. Nzagendera mu maso y'Uwiteka mu isi y'ababaho. Amen. Iyo umuntu atangiye urugendo rw'Imana, Imana irabanza igakiza ubugingo bwe urupfu. Icya kabiri, Imana igakiza amaso yawe amarira, ikagukura mu buzima bw'agahinda. Iyo ibyo birangiye, ikintu Imana ikora, irinda ibirenge byawe ikabikiza kugwa. Ntuzagira umuntu wirariraho ngo uri umukristo ngo umazemo imyaka 20 se niwe witwaraga ko ari Imana yaguhetse. Ubusaba twabatizanyijwe barahari. Tujye duca bugufi. Zaburi 119 umurongo w'101.
119 umurongo w'101 nahisomeye amagambo nakunze cyane, n'amagambo yanryoheye cyane. Umurongo w'101, njya ndinda ibirenge byanjye inzira mbi zose kugira ngo nitondere ijambo ryawe. Amen. Kugira ngo umuntu azarame muri uru rugendo biramusaba ijambo ry'Imana. Bibiliya yawe nuyifata izazi kubwira aho kwihuta, ikubwira aho kugenda gake. Bibiliya izazi kubwira aho witondera naho ukandagira. Bibiliya izazi kubwira uwo mugendana n'uwo mutagendana. Bibiliya izakwereka inzira y'ukuri, ureke ibi bintu amadini yirirwa abeshya abantu. None uyu mugoroba niba ushaka guhindura icyerekezo cy'inzira, biremewe, kuko izi nzira zombi ziregeranye. Amahitamo aracyashoboka. Biremewe yuko wava mu nzira ngari ukaza mu nzira ifunganye kugira ngo umusozo wawe uzabe mwiza. Biremewe yuko wasaba Imana ikaguha umwete wo kugendera mu nzira. Kandi kimwe mu bintu bibabaje cyane nuko abantu bari mu nzira ngari bazagera ku munsi usoza amateka y'isi, Matayo 7 twatangiriyemo, babwira Imana bati twirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, wariraga mu nzira z'iwacu, twakoze ibitangaza, twagize gute. Yesu azababwira ngo sinzi aho mugize gute muturutse. Kubera iki? Hari abantu bazashaka kuva mu nzira ngari ngo bicomeke mu nzira ifunganye, kandi bibagirwe ko inzira ifunganye hari ibyo umuntu ahererwa ku itangiriro, hakaba n'ibyo umuntu azerekana hehe ku iherezo. Utangira kwizera wahawe iki? Ufite urwandiko rw'inzira, warihannye, wasabye Imana imbabazi, urugendo rwawe warutangiye uhamanya n'ijambo ry'Imana, cyangwa nukuza gusa ukagwamo nk'uko abandi bagwamo? Hari terime numvise muri no minsi bise ngo nukugwamo. Ukumva umuntu abwiye undi ngo nkugushemo. Haka ibinyarwanda byo mu minsi y'imperuka rwose. Ngo nukugutamo. Hari abantu rero baza mu gakiza ntazi ngo binjiramo gute mu by'Imana. Umuntu utangiye kwizera atangira gute? Umuntu arimo araza agahita agwa mu mazi, ahita agwa muri korari tayari, kazaza umubona kuri David arimo kugira ngo Yesu ntacyo atankoreye. Ejo bundi nabonye ikibwirizwa umuntu arimo gushimira Imana ku ruhimbi, abwira abana ati mumpere Imana amashyi mbabwira impamvu, bayakoma batazi impamvu. Ndababwira ati Imana yampaye ikibuno ubu cyavuye kure. Umuntu w'umudamu urimo kwibeyura imbere y'iteraniro yerekana ko Imana yamuhaye iki ikibuno. Reka mbabwire, Bibiliya iravuga ngo Imana yaduhaye umwana wayo, kandi izamuduhana n'ibindi byose bifitanye isano n'iki n'agakiza. Muri uyu mugoroba nsoza nagira ngo mbabwire ngo mushaka ukuntu mwinjira mu nzira ifunganye. Ubu abakristo bashiriye mu bapfumu. Umuntu muraganira akakubwira ati nsengera ibigeragezo biveho. Njya kubatizwa, ibigeragezo byitwaga ngo ni agasabune umukwe akoresha arimo gutsiba amaga y'umugeni we. Kubw'ibyo umuntu wese yumvaga ko kimwe mu bituma umuntu w'Imana n'ibigeragezo n'amakuba bigize gute birimo. None ubu haje abesikoro, urahura n'akabazo kose kagusaba gukomeza kwizera ko ikigeragezo, bakatakubwira ngo ni inyatsi, ni imikoshi, ni imyaku, ni abadayimoni. Ubu abantu barashaka kubaho nta kigeragezo nta makuba. None ubwo muri mu nzira ifunganye. Reka nkubwire rero, niba kureka inzoga, kureka ubusambanyi, kureka uburara, niba kuyoborwa n'ijambo ry'Imana bikunaniye, erura wigire mu nzira ngari. Mu nzira ngari ntawe ubangamira undi. Waba wambaye ubusa, umuntu arakubwira ati waberewe. Buriya mu nzira ngari rwose umuntu asanga wambaye ubusa akakubwira ati uyu munsi wabera. Noneho warangiza wari wambaye ijipo ukambara ikariso uti bimeze gute? Ati aho niho. Nshuti zanjye, twishaka kumenya uko abantu batureba, mureke dushake kumenya uko Imana itureba mu izina rya Yesu. Ndashaka gusenga. Uyu ni umwanya wo gusenga, isengesho ryo kwiyegurira Imana, kuyisaba uburinzi. Ubizi ko atatangiye neza naza asaba Imana imbabazi, ayisabe kumuha gutangira bushyashya. Ubizi yuko urugendo yari yararuhagaritse, akeneye kuza agakomeza urugendo.
uragize Imana ubugingo bwe akaba arimo kubwira Imana ati Mana ndakwiyeguriye, noneho wakoze ibishoboka kurinda ubugingo bwanjye urupfu, amaso yanjye wayarinze amarira kuko ibibazo nari ndimo hari ibyo wakemuye, ibirenge byanjye hari ibyo nahuruye njyamo Mana urabindinda, ubu mba narabipfiriyemo nk'umukobwa wawe, mba narabipfiriyemo nk'umuhungu wawe. Ubwo wakoze ibyo byose rero hari icyo wanshakagaho, ndakwiyeguriye ngo ubuzima bwanjye bube muri wowe. Ufite uwo mushinga naze dusenge. Wowe ufite uwo mushinga ngwino dusenge. Nta mwanya dufite wo kuririmba. Umuntu ushaka kwiyegurira Imana, umuntu ushaka kubana nayo, kugirana nayo isano, umuntu ushaka kuva mu bupagani agatangira urugendo rw'agakiza, umuntu ushaka guhindura icyerekezo akava mu nzira mbi akaza mu nziza, uyu ni umwanya wawe. Tera intambwe. Tera intambwe niba uhari. Yego, ntabwo turi butere indirimbo, aya ni amahirwe, turimo kwihuta. Umuntu wifuza kwiyegurira Imana, wifuza kwagurira ubuzima bwe akabwagurira mu biganza by'Imana, ngwino dusenge. Imana iguhe umugisha, uhisemo neza. Tera intambwe uze dusenge. Imana ibahe umugisha. Basabe muze kuri uruhande gutya. Yego, haramutse hari n'undi natera intambwe. Mushiki wanjye Imana iguhe umugisha. Mwene data Imana iguhe umugisha. Nawe urimo guhaguruka Imana iguhe umugisha. Fata umwanzuro, uyu mugoroba ni umugoroba mwiza. Hari indirimbo nkunda y'166 igice cya nyuma kiravuga ngo nuko nkiri muzima mwami nguhungireho. Nuko nkiri muzima mwami nguhungireho, no ku munsi w'imanza ningeri mbere yawe, ai rutare rw'Imana, uzandeke nkwisunge. Kwihana byazakunda hatabonetse umucyo ukangura umutima wawe, kandi nta munsi n'umwe agakiza uzakabona atari we wafashe iya mbere. Rero Imana iguhe umugisha, kandi Imana iguhe kugambirira kuba mu ruhande rwayo. Dusenge. Witeka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turakwiyeguriye kuko uri Imana yaturemye kandi itwitaho. Abana bawe dusobanukiye iby'inzira yawe, tunejejwe nuko ari wowe wabanje kuyicamo. Ntaho na rimwe ririmo kuduhanda ritigeze riguhanda, kandi ubwo usobanukiwe inzira dusomye neza yuko umuntu ukwiyeguriye urambura ikarita imbere ye ukamwereka ahazamugora, ariko ukanamwereka ko uzaba uri kumwe nawe. None abana bawe barahagurutse baje kukwiyegurira, ubafate mu kiganza. Natwe abo hagurukije kera, intege nkeya, ubuzima, ubukene, ibigeragezo n'amakuba, hari igihe Satani atwongorera yuko uko tujya imbere birimo kwanga, icyaba kiza ari uko duhagarika urugendo. Udukomeresha urugendo kuko ari we nyiri urugendo. Warinze ubugingo bwacu, amarira wayarinze amaso yacu, kandi ibirenge byacu wabirinze kugwa. Ubwo ari wowe ukiduhagarikije rero, guhagarara kwacu kukubera umugisha. Kandi Mwami Uwiteka, natwe ubwacu tuguhindukire abana, utubere umubyeyi. Hindura ubuzima bwacu. Muri uyu mugoroba turanezerewe, ntabwo tunejejwe n'inzira ngari, nubwo Satani arimo kugenda dutega ibiryoshye by'isi kugira ngo tuzisange turimbuka. Uduhe kugira ngo ibihe nk'ibi bibe ibihe byo kukurambaho, kandi ubwo abana bawe bagiye gutaha ubaherekereshe umugisha wawe. Ubwiza bwawe butuboneke uko twahoze ku musozi wawe w'umugisha. Abaturage batuye muri iki kirorero ubahindura abantu bawe, kugira ngo imitima yabo yoroshye. Abari bafite ibibazo by'umunabi n'umushiha no kumva batishimiye abandi, ikiganza cyawe kibakoreho kugira ngo bumvishe yuko ari wowe banze ryo kubaho. Kandi dusabiye umugisha igihugu cyacu, tugisabiye umutekano. Uko duha umutekano w'umutima n'uw'umubiri, ni nako twifuriza igihugu cyacu. Ngaho rero abana bawe batashye ubaherekeze, umutekano wawe ube kuri bo, ubahe kugambirira no kubaha ubushobozi bwo kuzaboneka muri aya materaniro. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen.
Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24:14.